Amazina ye yose yitwa Héritier Nzinga Ruvumbu. Uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu, amakuru ahari, amakuru dukura muri zandani, amakuru dukura mu butasi, nuko uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu we ubwe ku giti cye yaba arimo arifuza ndetse bikomeye cyane kuba yaza muri ekipe ya Rayon Sport. Ese ibya Ruvumbu muri Rayon bimeze bite? Ndagira ngo nanjye mbive imuzi n'imuzingo. Icyo ngusaba ni kimwe: kora subscribe, ukore ku nzogera kugira ngo tuzajye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Bwa mbere ku ikubitiro, uyu nguyu Nzinga Ruvumbu, ndagira nkwibutse neza ko yakinnye muri ekipe ya Rayon Sport, yakinaga nka nomero 10, dore ko yari umwe mu bantu bari bamaze kwigarurira imitima y'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi batari bakeya, bitewe n'ubuhanga uyu nguyu Ruvumbu yifitemo, bitewe n'uburyo uyu nguyu Ruvumbu yakinaga muri ekipe ya Rayon Sport, haba ballon z'imiterekano, haba kudiribura, haba gutsinda no gutanga assist. Ibi ngibi byatumye uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu yigarurira imitima y'Abanyarwanda batari bakeya, by'umwihariko abafana ba ekipe ya Rayon Sport, ndetse n'abandi bafana b'andi makipe ntibahwemaga kugaragaza ko uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu ari umwe mu bakinnyi beza bari ku butaka bw'u Rwanda. Ariko wakwibaza ngo byagenze bite? Nyuma gatoya ubwo u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo, iyi ngiyi ni leta uyu nguyu Ruvumbu aturukamo, dore ko iki gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo nicyo gihugu Héritier Nzinga Ruvumbu aturukamo, byari bifitanye kutumvikana mu buryo bwa politike. Ibi ngibi bituma uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu abizana mu kibuga. Leta ya Kongo yifashishije uyu nguyu Ruvumbu kugira ngo mu by'ukuri, dore ko yari umuntu ukundwa n'Abanyarwanda batari bakeya, leta ya Kongo yamwifashishije kugira ngo abe yatambutsa message. N'igihe uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu yari amaze gutsinda igitego kuri stade Pele Stadium, ahangaha ni kuri stade ya Kigali Nyamirambo, uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu akora celebration igaragaza amagambo akomeye cyane mu buryo bwa politike, dore ko yakoze ikimenyetso aserebura, kandi iki ni ikimenyetso n'ubundi leta ya Kongo nayo yari ikomeje kugenda ikoresha muri iyo minsi, ndavuga abari mu butegetsi bwa guverinoma ya Kongo. Ku ikubitiro Héritier Nzinga Ruvumbu aricuza, ni amagambo akomeye cyane uyu Ruvumbu aricuza ku byo yakoze. Héritier Nzinga Ruvumbu yagize ati: "Ibyo nakoraga, ibyo nakoze ndi kwicuza, baranshutse batuma ndenga ku mahame y'umupira w'amaguru." Aya ni amagambo akomeye cyane. Uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu yagize ati: "Rwose ibyo nakoze ndi kwicuza, baranshutse batuma ndenga ku mahame y'umupira w'amaguru." Abamushutse ni bande? Héritier Nzinga Ruvumbu arakomeza agira ati: "Banyijeje ko bazampemba umushahara mwiza ndetse nkakina muri AS Vita Club, ariko nta na kimwe nabonye mu byo banyijeje, nta na kimwe nabonye." Aya magambo ni amagambo akomeye cyane. Ubwo uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu yavugaga ko ari leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo yamushutse. Aravuga ati: "Baranshutse, baravuga ngo nitware mwa iriya myitwarire, ndenga ku mahame y'umupira w'amaguru. Nabo bari babizi ko bazanyirukana mu Rwanda, ariko banyijeje ko bazampa umushahara mwiza uruta uwo muri ekipe ya Rayon Sport bampaga, ndetse banyizeza ko nzakina no muri AS Vita Club." Iyi ngiyi Vita Club ni ekipe ikomeye cyane y'ahangaha muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Rero Héritier Nzinga Ruvumbu arimo aricuza cyane, arimo arasaba imbabazi Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, arimo arasaba imbabazi leta y'u Rwanda, arimo arasaba imbabazi ubutegetsi bw'u Rwanda, arimo arasaba imbabazi cyane. Uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu arimo arasaba Abanyarwanda imbabazi, arimo arasaba ekipe ya Rayon Sport imbabazi, arasaba abakunzi b'umupira w'amaguru imbabazi. Ibi ngibi biraca amarenga ko uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu yaba yifuza bikomeye cyane kuba yagaruka gukina mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi ngibi biraca amarenga ko uyu nguyu Héritier Nzinga yaba hari ukuntu yifuza kuba yagaruka gukinira ikipe y'igihugu ya Rayon Sport ahangaha ku butaka bw'u Rwanda, kuko hanyuma y'imyaka ishize Héritier. Héritier Nzinga Ruvumbu ntabwo yigeze asaba imbabazi Abanyarwanda, ntabwo yigeze asaba imbabazi. Ni ukuri ibi ngibi biraca amarenga ko uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu yaba noneho aho bigeze arimo kwifuza ko yagaruka muri ekipe ya Rayon Sport, by'umwihariko muri shampiyona y'u Rwanda. Ese koko Héritier Nzinga Ruvumbu agarutse hari icyo yafasha Abanyarwanda, hari icyo yafasha ekipe ya Rayon Sport n'ubundi yari asanzwe akinira? Reka tubitege amaso turebe. Ese imbabazi uyu Ruvumbu arimo arasaba, ese yaba zikuye ku mutima cyangwa ni amatakirangoyi, hanyuma yo kureba ko hirya no hino aho yagiye yerekeza bikomeje kwanga muri ruhago, akaba abonye igisubizo nta kindi ari uko yasaba imbabazi akagaruka ku butaka bw'u Rwanda? Reka byose tubitege amaso, reka dutegeze turebe ese niki kizavamo. Inshuti bakunzi ba Ibyegeranyo Empire, reka mbashimire mwe tubana umunsi ku munsi, reka mbabwire ngo murabe agaciro kuri twe. Kora subscribe, ukore ku nzogera kugira ngo uzajye usha kugenda ubona amakuru yizewe kandi uyabonere ku gihe. Ndagira nkubwire ko nta handi hantu wakora amakuru y'impamo usibye ku Byegeranyo Empire. Kora subscribe, ukore ku nzogera kugira ngo uzajye ubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye. Ndabashimiye cyane.